amarira menshi umubabaro inimba n'agahinda usigaranye abakuru n'abatoya turababaye cyane mbega inkuru mbi iyi nkuru iteye ubwoba wa nkuru we uri cyamugongo ubwo twumvaga mu wacu aragiye amarira menshi umubabaro inimba n'agahinda dusigaranye abakuru n'abatoya turababaye cyane nubwo tubabaye hari inkuru nziza abo hakuno ya Yorodani turimo turira mbona abo hakurya ya Yorodani bo bararirimbye nk'umugeni aratashye umugeni aratashye nk'umugeni aratashye umugeni aratashye bafatirana baracuranga aratashye Yambaye neza ararutse Warateguwe bihagije uradusezera nitwabimenya none birangiye wambutse Umukoro ukomeye dusigaranye Nuwo gutwarana tukagerayo Tukazabana mu gitondo cy'umuzuko Warateguwe bihagije Uradusezera nitwabimenya None birangiye wambutse Umukoro ukomeye dusigaranye Nuwo gutwarana Nitwa Muhirwa Jimmy Ninjye papa umwana Muhirwa Brian akaba ari imfura yanjye Adamu akaba yitwa Itona Senoera niwe mudamu wanjye umwe rukumbi niwe twabyaranye Muhirwa Brian amateka ya Brian Brian yavutse tariki 8/12 mu 2020 avukira kwa muganga tumucyura mu rugo tumugeza mu rugo tumwitaho nk'umwana w'uruhinja amaze icyumweru kimwe nibwo yafashwe n'indwara yadutunguye araremba ari ninjoro turabyuka duca tumujyana kwa muganga tumugejejeyo abaganga bamwitaho baramuvura bakora ubwo bwa aho bwabaga umwana akomeza kuremba bagiye baduha amatransferi bitaro bitandukanye hose tujyayo turagerageza turavuza twagiye mu bitaro byinshi bitandukanye byinshi cyane hose abaganga bakora bavura ariko ubuzima bwiwe bugumya kugenda bujya mu kaga kugeza uyu munsi atabarukiyeho Brian akaba yari umwana uzi kwihangana mu buribwe bwiwe mu burwayi bwiwe yihanganaga akaribwa akababara agashinyiriza ariko kugira ngo uzajye kubona yarize byabaga biri kure yabanzaga kwihangana cyane hari nacyo kintu cyadutunguraga kubona umwana wihangana atarageza n'amezi angahe ushinyiriza rwose Brian yarihanganye cyane uyu munsi wa none tariki 26 ukwezi kwa gatatu umwaka w'2024
nibwo Brian yitabye Imana, yitabye Imana n'ubundi twari tumukuye kwa muganga. Ndumva hari haciyemo umunsi umwe avuye kwa muganga, bamuhaye imiti yo kumuhereza agomba kunywa. Ndumva yanyweho ijoro rimwe bucya yitaba Imana. Brian akaba yiberewe ku gitanda aho yabaga aryamye, nta kintu na kimwe, nta rugingo na rumwe rukora, ijosi ridakora, amaboko adakora, amaguru adakora, atabasha kwinyeganyeza, ari aho ngaho, kurya, kunywa, byose ari ukumupondera, umuntu akamuhereza, nuko yari abayeho. Igihe cyarageze rero abaganga basaba yuko agomba kujya mu rugo akajya akurikiranwa ari mu rugo, ubuno twamuvurizaga akamujyana kwa muganga akamuha imiti ya buri munsi, none Uwiteka yamwisubije. Nkaba nshimira na madamu wagumye kumuba hafi, wemeye kureka byose, yemera kureka akazi, yemera kureka ibyamushimishaga, aba iruhande rw'umwana, amuguma iruhande. Yakoze akazi gakomeye, akazi k'ubutwari, nawe ndamushimira ku bwitange yagize n'akazi yakoze. Ndetse nkaba nshimira n'abatubaye hafi, ari mu buryo bw'amasengesho, mu buryo bw'amafaranga, n'ubundi buryo butandukanye. Abo nabo ndabashimiye, Imana igumye kubaha umugisha. Brian amwifurije iruhuko ridashira, Uwiteka agumye amwiteho mu bwami bw'ijuru. Amen. Murakoze. Nitwa Noe Umutoni Wase, ndi mama w'abana babiri, ndi mama wa nyakwigendera Muhirwa Brian yavutse ku itariki 8 z'ukwa 12 2020. Avuka ari umwana muzima, umwana ushyitse. Turataha tuva kwa muganga tujya mu rugo. Tugeze mu rugo, umwana afatwa n'ibintu, yaryamyeho ibyumweru 2 gusa. Cya gatatu afatwa n'ibintu bikamushikura akavuza induru, gafatwa n'ibintu bikamushikura akavuza induru, deni duhita twirukankana kwa muganga. Kwa muganga barasuzuma batubwira ko ari jaundice. Noneho twari twagiye kwa Nyirinkwaya kwa Kanimba bahita baduha transfer duhita tujya CHK. CHK umwana yabaye mu cyumba iminsi nk'5, bamukuramo turataha, batubwira ko umwana nyine jaundice ishobora kuba ishize, tugende tegerereze mu rugo. Nuko umwana aramugejeje mu rugo wo kugira ngo ibintu byorohe birushaho gukara. Umwana wanjye akajya aribwa n'ibintu mu nda, nkagira ngo ni ibyo mu nda, nkamuha imiti y'icyo mu nda, wapi umwana wo kugira ngo ahubwo akire bikarushaho. Umwana narirukankanye, nahise mujyana nanone CHK bamucisha muri radiography na echography, abona nta kintu umwana afite mu nda, nta kibazo umwana afite mu nda. Ako umwana nanone ndamutahana, n'ubundi bibi by'ubusa akajya ahora aribwa. Umwana wanjye naramwirukankanye, nanone mujyana kuri Legacy. Nanone umuganga wansuzumiye CHK ni nawe wansuzumiye kuri Legacy, n'ubundi basanga umwana wapi, nta kintu
ni normal munda ubukabona mbese araribwa nuko mwana muganga aravuga ati rero umwana biragaraga afite ikibazo ariko impamvu ibyuma bitagaragaza ikibazo cyese nkise direka nkwandikira ikizami uzajya gukoresha Faisal icyo kizami nicyo kizagaragaza resulta ya nyuma y'umwana yarakinyandikiye njya kugikoresha Faisal na naho ibizami bisohoka ari normal nta kibazo umwana afite nuko bisubiza mbesira muganga kuri ligasi muganga arambwira ati rero umwana nta kibazo afite cyo kozahita muza n'undi muganga w'umuneneroge urebe indwara zo mu mutwe umwana bamucisha mu cyuma bamwambika kiriya cyuma cya EEG kireba mu mutwe bakabona nta burwayi afite ku bwongo umwana mujyana indera bamucisha mu cyuma naho ntibagira icyo babona umwana turiruka tuba muri ubwo buzima umwana aribwa umwana natuza nta gutuza na gucya agira twarirukanse na Rode musubiza kuri ligasi ku muganga w'umuneneroge ahita anyandikira ikizami kijya Faisal na none cyo kumucisha muri MRI cyakoze yasohotse ivuga ngo umwana afite stroke nuko arangije ambwira ndamubwira se buga ubundi birashoboka umwana w'uruhinja ko yagira stroke se stroke yayitewe n'iki ngo nyine birashoboka ngo gusa ntabwo bikunze kuba ku bantu yakoze nahise mbwira muganga ndamubwira ati muga n'ubundi burari ntago stroke yayibura kuko mu buhinja bwe mu kuvuka kwe ntabwo yigeze atuza ntiyigeze asinzira tubundi nta n'amahoro yari kubona byo gutuma atarwara stroke tubwo rero ntakundi ni none se muga ubundi stroke kubana irakira cyangwa tugende tuvuze nyine nabwo dushyire mu nzu twumve ko byarangiye arangije arambwira ngo hoya ngo ku mwana nk'uyu ntago binatinda icyakoze ku muntu mukuru nkanjye cyangwa kundi biba bigoye ariko umwana nk'uyu ntago bigora gukira kuri stroke anyandikira imiti ajya nyimuha nka nyibumuha ariko ukabona umwana wo gutuza birarushaho kwiyongera ukabona umwana wo gutuza birarushaho kwiyongera umwana naje kumajyana mu makine nta kine numva ntarageramo mujyanye igikondo gatagara yana kurorokibe hariya kimironko namujyanye inkuru nziza akose ntibigira ikintu bitanga umwana ukabona araribwa nagerageje kwegera abaganga benshi bo ku bibazo by'ubwonko ndababaza semuga ubundi umwana ufite ikibazo cy'ubwonko cyangwa se nyine abana bafite ibi bibazo by'ubwonko bararibwa bakunda kubaho badatuje muganga arangije arambwira ati rero mada abana nk'aba ntabwo ibintu byo kuribwa babigira nticyakoze ashobora kubaho nyine ari aho nta kintu akora nta ki ariko ibintu byo kuribwa wapi ibintu byo kuribwa shaka umupediatri agufashe kuri ibi bintu akurebere ikibazo cyaba gitera umwana kuribwa gutyo umwana narirukanse umupediatri bagasuzuma nyine wapi ntibabone ikintu cy'umwana nuko umwana gutuza bikanga tuza kumujyana Gatagara i Nyanza twamaze amezi abiri umwana bakamukorera kine
ariko muganga akambwira se mama buraya ubundi uyu mwana kubera icyo adatuje kubera iki aba hari bwa cyangarira namwese mugabo kuko ninjye mubibaza ahubwo nimumbwira impamvu buraya ni nyina ari ukubimeze muganga yajya gukorera umwana kine ejo namujyanayo noneho ugasanga yabaye urukwi ari kwituga birenze ari kuribwa birenze muganga agahita ambwira ati musubize muri ho amagenda aryame cyakoze abaganga baje kubyibazaho cyane nyine barangije atubwira ati rero mama Brian hano tuvura ni nkaho tuvura umuntu muzima niko navuga kuko hano tuvura umwana tukamukorera kine kwamara kumukorera kine dena mubyeyi akagenda akamugaburira yamara kumugaburira umwana akaryama agasinzira akaruhuka ejo tukazabona uko nanone tumukorera ti rero uyu mwana umeze gutya uhora urira nta munsi wo kuruhuka nta kina kuryama mujyane umusubize mu rugo ugende je kwa muganga bashake nyine uburibwe bw'uyu mwana hano buva ubundi bamuvure nyine ubundi uzamugarure twageze hano ndabwase rero nta hantu ntagiye nta hantu nirukanye se aho nsigaje ni he wa mana ndahanyije ndavuga nti rero Brian nyine nakundi reka dutegereze imana ariko n'ubundi kubera uburibwe bwe kubera kuba hadatuje ntibinkundire nkirukanka hantu henshi mwana wanjye sufurari yagiye mana we nubwo byari bimeze kuriya burani wanjye namukundaga burani wanjye yaranyuze nubaga nta n'umwana umuntu utira kuri iyi si umwana aramuzanye akomeza kuribwa n'umubiri rimwe nasenga ukabona umwana biroroshye ubundi bikongera umwana wanjye rero nubwo yarwaraga ntabwo yarekaga kurya yaribwaga ariko akarya akabona afite apeti ariko muri iyi minsi ishize yafashwe n'ikintu cyo kutarya ndavuga nti rero ibi birasanzwe biraza gushira kuko n'ubundi asanzwe abigira bigashira ati buriya biraza gushira mbwira papa we papa aramwe ati se sheri ntago ubizi se ko hari igihe bigeraho tugomba kubimenyera nyine ko hari igihe kigera ntarye ubundi akaba ikindi kikagera akarya ariko none ndamubwira ati se ko byibura byamaraga nk'icyumweru umwana akarya ako nkaba mbona bimaze igihe ubu se kubera mu myaka itatu ndwaje umwana wanjye kurya ntibyegeze bimunanira byamunaniragaho iminsi mike ubundi mu yindi minsi akarya noneho umwana kurya aranga namuha ikintu ukabona afite apeti yo kukirya yageza mu nda ukumva ikintu kiramutikuye agahita afunga umunwa agahita yanga ko muha noneho namuha fosinga mvuga ati ryarya byose agahita byose abikubita aho ngaho akabigarura umwana icyo kurya kivuyeho ajyaho umuriro agira umuriro mwinshi ariko n'ubundi ko ibyo byose nari mbimenyereye hari periyode yageragamo akagira umuriro akagira inkorora kurya bikanga ariko bigashira
Umwana wanjye rero gisa umuriro ati buranyine biraza gushira ari umuti w'umuriro nari mfite umuti w'umuriro undi miti yo kwa muganga yose ntamuhaye ari uw'umuriro n'uw'inkorora nta muti n'umwe wegeze umukoraho ku nkorora ye ku muriro gusa byarazaga bikijyana bikaza bikijyana ubundi rero uza none hari rurangiza umwana agira umuriro ibyo muhaye akaruka ariko ari kuribwa birenze agahekenya amenyo akica ibisebe ururimi rwose rugahirya rwahindutse ibisebe ari kuribwa ukajya kumva ukuntu ukumva ikintu kigongereye mu nda ye noneho cyari kiri kugongera n'uri hanze akacyumva akaba yacyumva ndavuga se noneho ko umwana wanjye mbona bikomeye da kuba ibintu ntegeze mbimubonaho bimeze bite ndirukankana mujyana kwa muganga muganga gusa nyine amwandikira umuti w'umuriro n'uw'inkorora no gutuma ataruka ndaza nyine ndamuha ariko n'ubundi wa muriro ubu busa na ya nkorora yiwe gusa inkorora yasaga nk'iyacitse ahubwo asigaranye ikintu cyo kuruka n'umuriro umwana noneho mu ijoro ry'ejo bundi ryakeye umwana araribwa birenze ariko izi mbavu zikituga ukabona ikintu cyazituze zimeze gutya araribwa nijoro mpita mbwira papa we ndamubwira ati sheri ko mbona umwana noneho bimeze nabi ko mbona burayani noneho bimeze nabi ndafotora ndamwoherereza arangije arambwira rero nubona ari grave bikomeje gukomera umusubize kwa muganga nanone mu gitondo ndi kwitegura kujyana umwana kwa muganga nari muryamanye hariya anyije ndamuterura mujyana ku buriri bundi nawe namwese ndavuga ngiye kwitegura sharo ryama n'akanagasakago gahungu ka mukuru wanjye kari kaje kundeba ndamumushyira baba baryamanye nanjye ngiye njya kwitegura nyine ngo njyane umwana kwa muganga ndangije umwana numva aratatse ngira ngo ni kwa kundi nyine n'ukundi yaraye nijoro ataka ati reka ngire vuba mujyane kwa muganga mu gihe nkiri kwitegura mvuga ngo ngiye kujyana umwana kwa muganga sinzi ukuntu nagiye kureba injerekani ngo ujye kuzana amazi ari kuri robine mbona umwana nitegereje ubundi iyo yahumekaga wabiboneraga hano mu ijosi nyine ukabona iyo asinziye ukabona hano haratera sindebye umwana se kumbona atari kubuja ntareba hano mwene hano hose nkabona wapi mana nyiringabo sinzi ukuntu nahise njya kukoronsura nyine aho yari aryamye mbona umwana byahindutse mbona yaje mbona umwana noneho yazanye amaraso menshi mu kanwa mpande yanjye mpita mpamagara umumama duturanye ndiyanje ngo nurebe burani sinzi ukuntu bigenze ngwino urebe ntako nakora ku mutima we ngumva nturi gutera kuko umutima we iyo wawukoraga wumva gutera nyine cyane
Mana nyanji se, burani bigenze bite. Urabu mama na wajwa rambu nangu burani bjaranji ya ni wayana nangu burani bjaranji ya burani sisi mbrijami shirana ni muzima nje kumjana kwa mganga. Oya, burani bjaranji ya, mama burani ya jie ni waya. Swe. Asundi mpapa wano nukulutura nye na waranji shara kula kumgana tibjaranji ye. Aya. Akujie na mkula umfa uduto chitura chabusha umunga umfa mgana. Kya shuki ya sindi nukunu na gateru enje kumfa numfa njine kala humete kachari kukachi. Nuku. Nibugu mama rira isa gamgira ti. Terungana tumujyane kwa muganga. Ti kwa muganga niba bari buduhe igisubizo cyanyuma ku umwana yarangiye. Heka mama Buraya heka tugende. Nase nkubita mu mugongo. Mujyana kwa nyiri nkwaya. Na kwa nyiri nkwaya nabo nagezeyo nubunda gatima kataragira nyine katararangira. Haise wa mchumekao bomboni, baita wa shikura, baita wa chumekao chati umachichi, gara gazumuti mkuni meze. Ache makanya, kato chana. Hata wa mgina kungana vila ranji. Se mungangu mgana vila anjiemiti. Mama sha muvanye mu rugo bisa nk'ibyarangiye ngo nyine bise birangira mwana wanjye kubyakira byarangoye mwana wanjye mu burwayi bwe nti nubwo bwose yaribwaga bigezaho ariko yari uwa mwana wihangana akihagararaho Namubwira ati Buraya wambabariye koko kuri kundusha nanjye ngasinzira ukajya kubona ukabona ari kwikomeza nyine ari kwikomeza nashaka kunyereka ko ari kuribwa ariko akikomeza akajya kurira ageze kuri burembe sha mwana wanjye Imana ariko imujyanye kare Nini mukeneye twajyaga twicara hano umuntu yakora akantu umwana akaba arasetse mbese nta muntu wagiraga irunga hari nubwo bwose yari arwaye nubwo bwose yaribwaga ariko yashinyirizaga mu buribwe bw'akaseka agashinyiriza mu buribwe bwe ntashake kwerekana ko ari kuribwa Kubirangiye agiye gusa nyine nakundi ntacyo nakoze kandi n'umwana wanjye ntacyo atakoze ngo arwane n'ubuzima bw'igihe cyari iki Ibyo nta bindi byo kuvuga sibyo kubwira Imana ngo Imana imwakire Imana imutuza heza umubabaro yagiriye muri iyi si yibure awuruhukire imbere y'Imana Ndizera ko umwana wanjye nzongera kumubona icyo nsabwa ni ugukiranuka gukora iby'ubutwari ubundi umwana wanjye nkazongera kumubona yishimye ari muzima ari ahantu ataribwa ntakundi Mana yakoze buriya yakoze ibikiri ngombwa kandi buriya yabonye ko aricyo cyakagombye gukorwa kugira ngo aruhuke
Yego. Ashimira n'abantu bambaye hafi mu burwayi bwe nyine. Kindi ngashimira umugabo wanjye. Umugabo wanjye ntiyegeze antererana. Umugabo wanjye twahuye n'iki kibazo akitwaramo butwari. Umugabo bikagera nijoro nko mu masaha munani nkamubwira ngo nshari ibyuka uhoreze umwana igikoma dore bimeze nabi, kuko iyo byageraga nijoro byaramuryaga nkanateremunsi y'igikoma akaba yayimara, bikamutera icyaka cyinshi wamuha amazi ngo injerekani akaba yayimara. Umugabo nkamubwira ati ngaho basubije ku uhoreze umwana igikoma muhe, akabyuka agahoza akambwira ngo basi shiri ngaho ryama, njyewe ndare nshingatiye muzenza. Akarara arwana n'umwana kandi buri buke saa kumi afite akazi, saa kumi zagera agahita ambwira ngo shiri ngaho abyuka ngenda agiye wihangane ukomeze nyine umuzezembye urebe ko asinzira. Akagenda n'ibitotsi n'umunaniro, umugabo wanjye Imana izamuhembe pe, umugabo wanjye Imana izamuhembe. Yambereye umubyeyi, yambereye inshuti magara, yambereye umuvandimwe. Ibyo umuvandimwe n'umubyeyi wawe atagukorera we yarabikoze. Akava mu kazi akaza niriwe kuri stress z'umwana, nta kintu kiri mu rugo, nta kintu cyakozwe, nta kintu. Umugabo akava mu kazi akajya mu byomba koza, akajya akenda agakoropa, akajya guteka, akambwira ngo ngaho ihangane ngo inurye. Ubwo ngubwo byibura akambwira ngo base nimba umwana asinziriyeho ngo ngaho genda uryame, kuko twaracuruzaga. Akambwira ngo genda uryame ngende abandi hano. Nkagenda nkaryama imbere y'umwana. Ubwo amasaha yagera n'ubundi ukabona ikintu kiramutikuye n'ubundi agahita akanguka gahera ubwo arira kugeza mu kindi gitondo. Umugabo arabyihanganira, hari igihe cyajyaga kigera ntangira kuvuga ngo uyu mugabo wanjye hari igihe rimwe azajya mu kazi ntatahe. Noneho yajya mu kazi muri icyo gitondo cya saa kumi, saa munani hari igihe ryajyaga zijya kugera numva umutima uhagaze, nzi ko atari butahe mu rugo, ari bwishakire ahandi ari butahe akajya kuruhuka, akaba yahunze stress ari busange mu rugo. Nkajya kubona nkabona yituye aho ngaho avuye mu kazi, mbese mwiriwe mute? Nuko yasanga icyo ntakoze akagenda akagikora kugeza na n'ubu umugabo wanjye akindwanaho amba hafi. Umutima Imana yamuhaye n'ukuri zamuhembe. Papa Brian Imana izamuhembe. Rimwe Imana yageze kumubwira ngo umutima wawe ndawuzi kandi nzawuheraho nkugirira neza. Afite umutima wa kimuntu, umuntu warezwe ufite guha umuntu agaciro. Mugabo wanjye
mugabo wanje ni intwari itutagusabe tuzasarura ariko papa Brani njye ni namuhemba ariko Imana izamuhemba nta nicyo nabona namuhemba ako ari umunsi umwe nzamushimira Imana nibi idutize ubuzima turambane ago umwana wanjye yavugaga ariko mu minsi ye ya nyuma ukuntu nyine najyaga mukinisha agaseka ako minsi ye ya nyuma yari asigaye arwana no kuvuga uko abona ari kugobotora ururimi ashaka kuvuga ari kurwana no guhagarara gusa nyine iminsi ye ya nyuma twafashe amafoto ari kunsekera ari kunyereka ibyishimo nubwo yari ameze gutya ari kuribwa ariko anyereka ibyishimo umubabaro wose akawirenzaho nasekesha umwana agaseka iminsi ye ya nyuma twagiranye ibihe byiza yirengagije ko yaribwaga akansekera akanyereka ubwuzu akunda ariko nzamukumbura uriya n'umukobwa wanjye uri uyu mwana watashye nge ndi nyirakuru ikintu ushimaho Imana kuko Imana yicyuriye umugeni avutse ubwo umwana akimara kuvuka yavutse turi mu bitaro bya Kacyiru ndamubwira nti wowe mucyura umwana kuko njye mbonye umwana wa murumuna wanjye naje kubyara kandi sinamusiga mwe nimugende mukimuhira buriya tuzamamenya amakuru y'umwana kuvuga ngo bafashe umwana baramucyura bamaze kumucyura bageze muhira uko umwana ngo afatwa asimbuka ashaka gusimbuka mama wiwe noneho baba bahamagara bari baturanye abaturanye bari kumwe baraza baramureba ati umwana n'umuhondo yarwaye ubwo ni ukuvuga ngo yamusubije kuri polisi musubije kuri polisi kwa muganga Kacyiru ageze kwa muganga baramubwira ati twebwe umwana ni ukumushyira mu itara ariko uratanga andi mafaranga undi ati ibyo umuntu uvuye mu bitaro wavuye mu bitaro ejo bundi musibe ejo ntongera ntanga andi mafaranga ati nibyo rwose niko biri bugende arangije ati reka rero njyewe nsubiza umwana kwa nyirinkwaya n'ubundi bamukurikirane ko n'ubundi niwe bankurikiranye ngitwite ayo kwa nyiringo bahita bamuhereza sashika sashika bari bafite iki nubwo bari bafite itara ryo kumushyiramo agenda bamushyira mu itara
ubwo bwarakeye ngeze muhira bita nihuta nsujya ku bitaro kuri Sashika. Mbageze nsanga umwana reka umwana ari mu itara kandi mu itara barimaramo amasaha 24. Itara rivura umuhondo. Abaganga ibyo nibo babizi ngo ni itara bamushyira muri koveze ari agahinja kambaye ubusa bakakatunga itara rikaba ryaka cyane nanjye nuko nabisanze basi umwana rero akumamo ariko igihe kiza kugera njye ndataha ntashye mbona nsanze nyina arabyimbye ibirenge kubera ko arayicaye kuri sima ubwo umwana akarira yarira bakakama amashereka akaba ari yamuha igihe kiza kugera amuha amata rero ngo nta kundi iri kubyigenza no kwifashisha aramuhereza amata ngo n'igituza cyasaga ngaho cyikanze amugejeje mu rugo ubwo yamarira ariraga ari muri iryo tara yarayakomeje ararira by'intangarugero ararira umwana baramu asamuzana mu rugo amugejeje mu rugo umwana arakomeza ararira pe buri muntu wese uraho muri urwo rugo ntabwo twasinziriye buri muntu wese akamufasha undi akatezana mfate kugira ngo hari icyo uri bukore ukabura uko wabigenza ni ukuvuga ngo umwana igihe cyarageze ubwo dufata inzira zo kujya kwa muganga tugeze kwa muganga abaganga barasuzuma bamunyuje mu byumba biranze ati reka da no ku mwana amenya ari ibisazi karacyara uruhinja nuko ariko no kujyana indera tumwe turi urukanse tugiyeyo nta modoka yagomba kukwemerera umwana ari muri yararararana yewe umwana ni gute ni ukuvuga ngo twagendaga na moto tukagaruka na moto nta muntu umutoka washoboraga kubona yajyamo ari kurira abantu bose barumirwaga tugeze indera bamufata ati nuko ari umwana muto turamunyuza muri cya cyuma babambika mu mutwe basuzuma mu bwongo uko tuba turagiye umwana baramusuzumye basanga nta ndwara uko tongeye turi rukanse ntabwo nicaraga hasi mama ngwino prururu navaga Kacyiru navaga narindi kuva hano ikami abo bari Kacyiru kavikami nkajya Kacyiru njya kureba uko ibibazo bimeze mwana yabimbwira ndi gukubura uyu no kwiruka mwana yabimbwira ndi kurya no kwiruka ntakwirirwa ubaza ikimutwara vuje yaravuje nuko ari isaha y'Imana yarigeze saa gutarigeze kwageze nubwo tujya Fayizari bamunyuza muri cya cyuma cya kasineri ati nubwo imyaka itari yagira ko turamunyuzamo no kwamunyuzamo indwara irabura bagira ngo bafata n'akantu kameze nk'itoroshi ariko gafite umunwa ngo usungusoye bagaseseza indani mu kibuno kugira ngo barebe basanga reka nta ndwara twaravuje mu buryo buhagije ariko buriya ni saa yariye bari bafite butike nene cyane yose imushiriraho bari bafite ibintu byose birarangira ariko Imana ikomeza kuba bugufi ku buryo nanjye nibazaga aba bantu bati ni ikigeragezo cyaturutse ku Mana ni ikigeragezo cyaturutse kuri Satani ni ikigeragezo cyaturutse ku ntege nge none ibigeragezo bibirimbwira ko ari bitatu uyu mwana ni ikigeragezo kugeza nubwo yashaka ikame umugabo amaze kujya ku ikosi arambwira ati nakunda kumara ihandu reka nsa araza ashyikira muri iyi nzu nanjye ndaha hirya sindi bugufi cyane nijoro kwagenda iminota 10 cyangwa 15 nkaza nkareba yabafashwe mu gicuku akambamagara nuko sho bundi rero noneho bizari finali bizari byo kumucyura ntikende yiruhukire ko nanjye byageza ngaho numva ngomba guhindura isengesho kumukiza ntibyakunaniye
no kumwica ntibyakunaniye ubwo rero ibyo byose biri mu kuboko kwawe tubabari gukore gushaka kwawe ushaka bari ibyo ukora tuzabyakira nkabwira nyine natereka atoya akamuga karuta gaturo ati woya mama woya none se ko biri kukurengano ko birirenze igipimo urabigenza gute ubwo no kugwa ngo yakomeje gutyo ariko imana isaya yariye ubundi kumubwira ndi wihangane isaha yariye umunsi waruyo imana yari irateguye kuko ntiyananiwe gukiza burayani ntiyananiwe no kumucyura ubwo nuko isaha iba yaragennye itari bitari yagera iri joro niho narayimurebye hariya kuri iriya foto kugira ngo abyare uriya bwana namubwiye nti mbabarira nta mwana ufite ntawe muri ayo marira ariza umwaka n'amezi atanu atitanira tatuza n'umunsi wa rimwe mu nzira twarabaye kabarore mu muhanda twarabaye kabarore uko umwana agiye icyo ndi gushimba imana ni uko bombi baracyariho se na nyina bariho basabyara undi hari imana igishumbusha izongera ibashumbusha undi ibyo ni byo byiringiro byanjye mfite nibyo biri no kunkomeza nkavuga nti azabyara undi kumubwira ntihangane ahubwo icyo ndi dukwiye guharanira mu minsi nk'iyi ni ukurwana urugamba rwo gukiranuka kugira ngo buriya ntituzongere tumurebe mu maso kuko byanjye bukunde nta kintu bibiri irambwira ngo abana bato ngo yabwiye abigishwa be ngo nimureke abana bato banyegere kuko ubwami bwo mu ijuru ni ubwabo hahirwa ameze nk'abana bato ubwo burayani ntiyigeze agera ahantu nta kintu cyamutangiriye nta kintu cyamuzize ubu yageze imbere ya se ageze imbere ya data nitugira gukiranuka tuzamubona ndi kumubwira ndi wowe gerageza gukiranuka ahubwo dore mu mwanya ndi kumubwira turi kureba agafilimu ariya dore injira mu murimo winjira mu buririmbyi winjira mu murimo w'imana kuko niwo gufata niwo gukomeza winjiremo kugira ngo uzabashe kubona imfura yawe ukundi njye numva navuga byinshi kuri burayani ariko igihe ari umwana wihangana pe ni uko ataberetse agafilimi yafashe ejo nijoro ajya gutanga sinigeze nsinzira na rimwe nkushyira amaso kumuvuga ngo nibura n'agatotsi karanyiba naraye nganuye kandi sinzi ibyabaye ntabwo yigeze mbahamagara ngo ambwire ati none uwo mwana bimeze kuri ahubwo we ari kurwana urugamba rwe naravuga ati nimba aratekereje isatani nimba araduhugije nimba ari imana yavuze ati reka nicyurire umugeni wo kongera kumborogaho simbizi ni ukuvuga ngo bwakiye mu gitondo nizindukira mu mirimo ngiye kumara mva mamaye we nkabaye nka saa sita mwana aravuga nibwo nanyarutse nza kureba bageze nsanga bamujyanye ariko burayani yari umwana wihangana burayani turi hari igihe ajyaga areba sekuru agaseka tukumirwa twibaza umwana uri guseka aribwa mwene kariya kageni ariko agaseka ikindi ni ujya gushima w'imana shimye imana yambaye umukwe muzima mw'abantu umwe mw'abagabo umwe yataba umuntu wafashwe n'imana ikamukomeza umutima byari kumuta akigendera kuko ntiyari kubura ahantu ajya yari kubona ahantu aruhukira ariko imana yakomeje kumufatira mukomeza hari igihe bamuhamagaraga ati ngwino umwana yarembye ngirukanka nkajyayo najyayo yari ibyo umugabo ari gukora yari kubona uri umugabo akwiye mw'iniforoma yishyize hasi najya kubona ngo nagiye koza ibyombo najya kubona ngo nari gutora ibishyimbo ashyira ku ziko yesu ubwami ndi papa buriya ntabwo ngenda atashye kandi umwana simugusigira
ntabwo mugusigira ndatashye ubwo umwana namumaranye amezi atandatu bana nawe arira rwaye ndamushimbiye ndamushimiye uriya mukabo ndamushimiye umutima Imana yamuhaye izaha umukomereza umuntu ashyize iniforome hasi arangije mbonya kubisemo ibigamuro cyagiye gupima amakara bacuruzaga mbonya amakara uje kumusaba make ndayamwime amubwiye ngo umugore wanjye umwana ararwaye uko nuvuga muri icyo gihe cyo kuba atwite nabyo bibi bindi nicyo gihe namumaraniye amezi atandatu nza kubwira nyina nti ngwino ube bugufi bw'umwana ngwino ube bugufi yakubonye mbona agarura murari yakubonye mbona agwa neza iyo mbonye mbona yabona nyina uko narishimye nyina twamaranye ukwezi nabo arabyaye asa gutasa hano ndamubwira nti zana uwo mwana abantu babaye babimwe abagabo abantu umuntu hari umuvugabutumwa yigeze kuza iwacu atubwira ngo abantu bananiye Imana ikijya ibashoboza ni ukubica ubundi ni umuntu ushaka kugira ubwenge buruta ubw'Imana muri iki gihe arabatekenisiye mwa bantu umwe ariko Imana ishimwe ko umwana wacu aratashye nimba ari n'ababikoze nimba ari icyumba cyamwangije byose twabisabiye Imana imbabazi ngo bitubabarire itubabarire kuko yatubonye ko ntabwo warwaza umwana ibi bihe ngo ubure kwibaza ubure gutekereza ubure kujya kure ubure kwibaza kuvuga ati se nibi ariko Imana itubabarire kuko yatubonye kose namwe mubyumvishe mutubabarire kuko umuntu ni muremure cyane umuntu ni mugari Imana itubabarire uko yatubonye kose urubwo burwayi bwa buraya kandi yahatashye yageze yuko nta kintu cy'inkomye cyamukomyeho yahise deregite ntabwo ngo rero mbese ni byinshi reka ndekera ngaho no kubakerereza ngaha ariko ni byinshi Imana yacu yabwe icyubahiro kandi n'uwo mugabo ndamushimiye n'uyu mukobwa ndamushimiye kwihangana isi ntabwo ndagira ngo ntazanjugunya uyu mwana yigendere kandi mwamwe hari mwe benshi babikora nabyo arihangana turagumana turakomeza kurwaza none isaha ni iyi buri hano nigendere neza mu gihe gikwiriye natwe twatabarutse tuzamusangayo nitugira amahirwe yo kugerayo ko ari benshi bumva ngo bahamagawe n'Uwiteka kandi atari nawe bamanutse bigire kuko nkwaraho tugira tugahura n'inzira ebyiri inzira ikwereka iyo byo wakoze n'inzira ikwereka ibyiza wakoze ubwo kazamukanye ariko reka ndekera aho ngaho bite byinshi ariko Yesu ahabwa icyubahiro ko yari mu ruhuye yararushye mwa bantu ngo umwana yararushye we icyo nifuza mu ruhande rwanjye nuko Imana yafatanye indi ikamukomeza igafata se ikabakomeza nabo bakazabona umwana wabo ikabaha agakiza gatsesuye ikabaha agakiza kazima kazabazamura kakabagezayo nicyo kintu ndi kwifuza muri iyi minsi ya none Menye neza kw'imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa ubwiza tuzagira kandi nta n'icyo umubabaro ukintwaye kuko nzawibagirirwa badata mu ijuru uzaza ryari Yesu kongo kumuye uzaza ryari Yesu wanduhuke imiruho uzaza ryari Yesu twibanire
ku izina rya mama Chris. Brian buriya n'umwana wanjye kuko papa we avukana n'umugabo wanjye. Rero amateka ya Brian ndumva ni maremare cyane mu myaka 3 n'igice amaze ari ku isi. Ni yatubereye maremare amateka ye ntago twabura ikintu tumuvugaho twamuvugaho byinshi ari umwana mutoya urwaye ariko twamwigiyeho byinshi adusigiye umurage mwiza rero avuka kandi mu bantu ba mbere bamuteruye ndanamusengera yavukiye mu bitaro bya sehashika ariko avuka tutazi ko afite ikibazo arataha ajya mu rugo hashize iminsi mikeya tuza kumenya yuko umwana yarwaye ajya kwa muganga guhera ubwo ngubwo Brian nago yongeye kuva hasi guhera icyo gihe yararwaye ndetse akarwara n'uburwayi bw'amayobera tukabona na mayobera tugasenga ariko tukanamuvuza twaramuvuje tumujyana mu kubavuriro kubavuzi batandukanye hirya no hindu ndetse babahanga muri iki gihugu cyacu ngira ngo imiti myinshi cyane ikomeye Brian yayinyweyeho ariko ukabona ko uko iminsi igenda yiyongera ukabona ko Brian nta kintu bimumarira ariko mu burwayi bwe yagaragaje ikintu cy'ubutwari namukundiye yagaragaje ikintu cyo kwihangana yararwaye uburwayi bumubabaza ku buryo umuntu wese amureba akabura ikintu amukorera ariko yagerageje kwihangana yarafite impano yo kwihangana agashinyiriza ntago yigeze arushya abarwaza kuko yarihanganaga ukabibona ko yihanganye ntako atagize ikindi kintu nibuka kuri Brian ntazibagirwa ni yakundaga abantu bose umuntu wese uje kumusura amaze kumenya ubwenge yaramurebaga akamwitegereza akamusekera yarafite inseko nziza yuje urugwiro yakundaga umuntu wese uje kumureba umuntu wese uje kumusura yaramwishimiraga muri icyo gihe rero atabaga arwaye cyangwa se ababazwa kuko ubwo burwayi bwazaga rimwe na rimwe iyo tabaga ari kubabazwa yarasekaga akishima ndetse agashaka no gutobora ngo avuge rero yegereje igihe cye cyo kugira ngo atahe nge byanjemo umutima wanjye numva binyatsemo kugira ngo nze kumureba ndetse mbibwira umuryango wanjye ariko nkabona nyine ntago biri kwihuta nkuko nge mbyumva bimbuza amahoro cyane cyane noneho tubivugana n'umutware ariko umutware aza kunyemerera turaza n'umuryango turahaguruka turabasura Brian tumugezeho aradusekera aratwishimira byari ibintu byiza twarishimye cyane kuko tutamusanze mu gihe cya crise ntabwo twamusanze mu gihe cy'umubabaro ahubwo twamusanze afite agahenge aradusekera agashaka no gutobora ngo avuge byaradushimishije cyane twifotoza amafoto menshi aha turasangira hanyuma turatandukana rero twaje kumva inkuru mbi itubwira ko Brian birangiye nibwo twahise tuvuga ngo burya kumbe twari twaje gusezera kuri Brian rero yadusigiye umurage mwiza umurage wo kwihangana umurage w'urukundo ndetse n'umurage wo gushinyiriza mu burwayi kwihangana ndetse no gukunda abantu bose atarobanuye tuzahora tumwibuka ntabwo tuzamwibagirwa yari umwana w'imfura wa Jimmy ariko ntabwo tuzamwibagirwa twamubonyeho ibyiza igihe cyose iyo myaka 3 twabanye twamusoromyeho imbuto nziza niyiruhukire kuko twabona guko yarameze n'ubundi icyaba cyiza ari uko n'Imana yamuruhura Imana ishimwe rero ko ari byo yahisemo ndihanganisha Jimmy papa wiwe ndihanganisha mama Brian akomere n'iby'Imana yahisemo yuko Brian imuruhura kandi yarageze aho rwose ibyo kwihangana bitagishoboka ariko Imana yahisemo kumutwara ubu ngubu araruhutse ubu ngubu ari mu gituza cya Aburahamu ubu ngubu aguwe neza ntagazongera kumubona ntibazongera kumubona ababaye ntibazongera kumubona aribwa ntituzongera kumubona aribwa ndihanganisha umuryango ndihanganisha abaturanyi ndihanganisha inshuti nibakomere twese niyo nzira
ahubwo umuntu wese yakagombye kwibaza ngo mbese nyuma y'ubu buzima bizagenda gute. Brian wagiye atari yandura, agiye ari umusirikari utari waraswa. Ariko twebwe twamaze kumenya ubwenge, twamaze kumenya Imana, dukwiriye kumenya ngo ese ejo nyuma y'ubu buzima bizagenda gute. Ubu ni wo mwanya duhawe kugira ngo dutegure ejo hacu, dutegura aho tuzaba mu buzima bw'iteka. Rero navuga ngo Brian aruhukire mu mahoro, tuzahora tumwibuka kandi turizera tutashidikanya ko tuzamubona umusunzu. Chantare bakunda kunyita mama Adeline. Brian ndi nyirasenge, ni umwana musaza wanjye w'imfura, musaza wanjye nkurikira, niwe muherereze w'iwacu. Brian rero ni umwana waje tumukeneye, umwana waje neza ariko agira akabazo katara ko kumwica, ariko turamukunda na baradukunda. Ikintu rero nyamukuru njye namukundiraga, iyo yambonaga ninjiye yahitaga ngo aseka, agaseka cyane, nkabona gushaka kunyora ngo anyambire, ariko ntibikunde kubera impamvu z'uko yari ameze. Brian rero ni umwana, ari umwana mwiza, hari umwana umuryango wari ukunze, twari tukimukeneye. Ariko uko umuntu akunda ikintu cyane, burya n'Imana iba yagikunze kurushaho. Byabaye rero ngombwa ko Imana imwisubiza, imukunda kuturusha iramwisubiza. Nta byinshi rero byo kumuvugaho, yarakiri mutoya, nta bindi bigwi ntaki, gusa kimwe cyo Brian. Yeah.
bye.